kandi izuba nabonye hano Nairobi utarishizeho igitaramo wonwe inzoga izuba nabonye Nairobi umuntu atagize umwete w'igitaramo yonwa gakonje. Hey y'all, come look at this. Nigitangaza. Biratangaje. Umva nka gute. Biratangaje ko umuntu w'umugabo w'umuyumbe uzwi. Aho. Kuyo hagara mu materaniro yabera. Imbere ya Kristo. Akavuga ngo ikimara inyota n'izuba. Umuntu inzoga. Ni umuforomeri originale karite ya mbere. Abagarutse mufite abagiye nabagarutse mufite amakuru yose mufite ayabashitse mukagira na yabagarutse mwebwe murayisobanukiwe iyi nzira murayise buriya n'ubwenge bw'abadayimoni bwenge bw'abadayimoni. Hey y'all, come look at this. Ira ni nzira nyabagendwa ni nzira itafite icyaha ni nzira ushitike indege kurira mu ndege taguca mu bihuru Do me way bakunze bari gitubisha ndabasoje kandi mbifurije ibihe byiza mu yose yose ku isi mbahaye ikaze mu kiganiro kidasanzwe cyo munsi ndikumwe n'abamere babiri b'ibyamamare muraho neza Kalumishwa atwari kabandu umugore ushatswe uwa nyamurenge twasanze ino wakindise wagisobanukiwe nabyumvishije yego kaba afite umuhungu w'umusore umwe asanzwe murakoze cyane reka no mumunda twibwira. Ok, murakoze nandi nitwa Queen Uwase Amanda. Wow. Eh, ndumunya murenge kazi cyangwa abumurenge gusa. Kazi. Sawa. Eh, nandi ndumugorora w'umuhenda, ndumishwa bahiga. Umushobega. Yes. Wow. Navukiye mu Kongo ahantu bita muri byura navukiye mu gihugu cy'ubuhungiro ndashaka kugira umubaze mwahuye mute kugira ngo mwibyamamare muri ubwo buhungiro nyine duhunga bucya niwe twakubita bahuriye ku mupaka ni kawa mugabo warusha waje gusangira iyo wamusanze twahuriye two ku mupaka ngo twahuye nawe turavukana mvugana mute turavukana na Queen ukumubere nyirabukwe tugire ngo ni blag gute nyirabukwe umuntu babapfana iki n'umuntu nuko hari amubyari umwana umugabo yego njyewe ndi nyina wa Eric navugishwe ni ok nivuye muhuje ejo bundi
tumenyenye vuba narimuzi narimuzi twamenyenye amaze kuzi wacu amaze gushakwa iwacu amaze kumbera umukazana buzwe ramaraso y'inyama twabaza umusa bomboka okay oyera bombutse sawa arimo bombutse none yarabombutse muza mvuga kuri gushasha wowe byagenze bite je nakoze pipipi pipipi izi wariva barashingira abantu barishira pasera ndandika ibiranga ibiranga mbere yuko tumuhereza microphone kugira ngo avuge ndashaka kukubaza mariage cyangwa se kubombora wabisobanura gute ni iki cyiza muri byose nta cyiza cyo kubomboka ni kanzira ya Mexico kurangura ku mutima ni buto nta cyiza cyo kubomboka hari bamwe bemera yuko mwumvikanye n'umukobwa sibyo mukumvikana mwembi sibyo mugashaka na wenda nta bushobozi buhari bwo kuba mwakora mariage hari bamwe bishyigikira kuko ari byiza sinahakanye hari n'ingo zibaho nziza kandi zabombotse uzi icyo nanze iravuga njyewe nanze kugenda mudaheshejwe umugisha na pasiteri cyangwa itorero cyangwa kandi hari irindi shema ababyeyi bagira iyo baguherekeje neza bakagushingira neza ukaca imbere y'imana mbese ukagenda mu buryo bwemewe biba byiza kurusha niba bombotse arubaka sinahakanye ariko kandi biba byiza cyane iyo uciye imbere y'imana kubahisha n'ababyeyi amen queen niba bihisemo cyangwa oya hari ubumubwira sibyo hari abakobwa bamwe babombotse batabifite muri gahunda sibyo yego hari abateruwe uba ubifite muri gahunda ok ngatubwire wadusedinze gute kudakora mariage kudakora mariage ntabwo ari ibintu nahisemo nyine mvuga ngo nahisemo exactly ni ukuvuga ngo twese tuba twifuza gukora mariage ntanabivuga ni byiza ntabwo navuga ko kubomboka ari byo byiza ariko nyine hari impamvu buri wese baba bafite umuntu aba afite ku giti cye zimutera kutayikora icyo ni cyo cyakunyuza turavugane reka njyewe nta mariage nari nkeneye njyewe nari nkeneye bya fasita fasita mbere yavuze yuko amenyo yavuze yuko atarakubona nyine utaraza muri famiye yawe wajya kubona guri umuntu usanzwe gutya ngaho cyane ubu waje uragaza ko iyo mama kibyibushye kiriya gusa none ko mu muco wa kinyamurenga ko bidasanzwe ko umuntu agira ni umubano udasanzwe na nyirabukwe nk'uwo mugirana byaje gute mwari nawe ko mujyana ariko twahujwe akazana b'imperuka uko tubaye niko umukazana ahagombye kubana na nyirabukwe ubundi ni umuntu afite inyama n'amaraso nanjye ndundi kandi si umubyeyi wiwe ahubwo niyo ugomba kuba inshuti imbere y'abandi bantu bose aho igisobanuro cy'umubyeyi ni iki ni ukuba close n'abana cyane kuba inshuti cyane n'abana ariko umukazana na nyirabukwe batangiye kugirana gutya kera watekereje ko ari uw'ahandi ariko iyo umuntu ari umwana uramwitegereza twebwe turi urugero rwiza rw'umukazana na nyirabukwe bose baturebere cyane muhita mugira mwibutsa muhitamo no gufungura youtube channel kugira ngo mujye musherere umwana we hari ukuntu uramusuraga tukavuga amakuru menshi wumva ayo makuru ari gupfa ubusa akwiriye nka titire ukuntu byagenze mbere y'uko tugira cyane twabanje gufungura salo twageze igihe cyo gufungura salo iy'abamama ikora mu mutwe inzara mekapu ibintu nk'ibyo noneho twabura abakiriya tukumva mushene kirazamuka kurusha amafaranga hano mugira mushene koko nyinshi ntabwo tuyihakara kuko iradutunze iyo wirebye we na nani ubona n'udufite mushene ya danje
none dutangira tubicana nari nzikari ngiye uvuga uko yarambiye ngo yabonaga yashobora kuvuga ngo se ngo abantu batera commentaire mbi kuri we nidufungura cyane akabuga kaza kugati dore kera kera bakibyushye chiri cheche yesu ngo yesu karatanga ngo yesu urumva nimo agatinya bad comments nizizazamo so nge nkagira ngo nge uzi kuvuga cyane byibura nzaba hejuru ajya ngendera noneho tuhageze sanga usanga sanga ari njye utavuga uyu mama aravuga ngo abantu aradoda ali ubusanzwe mu ntagari nagari mwanya Afrika gusaba wanyini chenge simu goko gachipa wanyini harabanu badagatuzi wako ndako wagira kwa wabjibuji suwezi naanja wabjibuji aliko sanyo ni mungu ngira kama wale mungu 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 mekeja chabu jisi nga mungu mungu mwabjibuji marabu zaakiriye nageza mbabu zaakira aliko mizangu kusubizi nyo ujimu ina kugie ngo mungu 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 teko wanamisi Uzumbaneza uzuareza si mimi itagi chichia wonye sa zage zebute nuni nuko ulikodi kuingana jeno na zakiye sabi ina uyu akunda kuvuga ngo ubuze kwa gira ngo ne kwiyakira mbese iyo iri maze bikaba byinshi ugomba kwiyakira kugira ngo udasara na ni muri ubwo bwo ndi naga bikunza ariko arabazanga namba kubuka ndabyanga ndabyanga cyane ubana na wende kubana na bana no mugo okay mwenye ngiye sije hano hanze arabanesh buri ari hari umuntu nonutse iyo mbyo kandi nonutse je umva ni nki igikomere igikomere cyane niyo yagziriwa akumva kabisa umuntu atamubwira ko abyuje none nkawe wavuga ko wiyakire kandi wumva koko ntacyo bigutwaye byagenze bite kugira ngo wiyakire wa mu mwana siporo bizikiri no ngewe n'ubusanzwe yavutse ndi munini kuva kera nkiri muto nizi ndi munini ntabwo nigeze nibona nanutse mvuge ngo umuntu arambiye ngo ndagahonja wapi nakuze ndi umukobwa munini kuva kera kuva primaire kugera segundi kugeza ubunini gusa ubu bigenda byiyongera no kubyara n'ibiki ariko kandi namwe ndi munini pe ariko kandi narabyangaga nabuze nkuye ko Imana yakunze ko ngoma gusa kuba munini ngo nkuye ko Imana yashyize icyo ndo cyose ya energy zose zitaye mbana nabyo gutyo gusa ariko kandi nta byiza byo kubyibuha bihari kabisa kandi nta n'ikintu bigutwara nta n'ikintu bintwaye nta burwayi nabumwengira Nindi maha dakuri ndaragurika kwese. Nabo ugikora sports. Sport hwanye kuno guswiminga. Ndakoga tayindi. Nastya ziza zinanira kuzamuka. Nabantu mukoze ku bintu byo koga. Nibuka ka video kandi muri piscine. Ngatekereje gute kugiye koga mukishira public. Nabo twa. Koga se n'icara. Nabo koga n'icara, sibyo? Kushira ni kanje kibi. Harara no. Ni sport. Ndi kubaza. Sibyo? Eh. Ndi nimeze kwikora ngo ndi kubaza. Sibyo? Ngo muransubiza kuko mwabikoze. Sibyo? Yo. Ni yo bitwabikoze. Nemu. Ni kamaze mubaza. Yesa. Tawo kubitira kuri channel ya. Toreshe iyo turabikora. Yo ndi musanzwe sibyo? Harara no n'ayo wumva. Okay. Iyi mindset ntabwo kugira ngo abantu bamwe bayifite n'abantu benshi cyane kandi nimba umuntu yarabaye mu mama cyangwa se nimba ufite famiye ikukomokamo zinda ziba ebyiri hari ukuntu ujya usa nk'aho ufite ubwoba bwo kuba wakwishyira hanze sibyo hari n'icyo kimwe mukuru nawe nshaka kugira ngo baze kugira ngo nsubize kugira ngo twinjire muri mishinga yanyu ni gute mwinamuye kugenda mukagera muri piscine ntimugire isoni mugacana kamera twagiye mwambaye ubusa mute mbonye na izina ribi n'abakobwa bambaye ubusa nabwo mu mubiri bambaye ubusa ntabwo twambara ubusa Sindi niyo warakurikiranye afungura niyo abona mu busa niyo warakurikiranye iriya video niyo video ya mbere y'abantu boze bambaye costume nitwe ba mbere twinjiye muri piscine igitenge n'iribayo narayirebye go on check Shandi by the way ndi n'umufana wanyu ikomeye thank you ntabwo mwandebera kamisa fata kamwe hari yatwa turi kuvuga ukuntu mwishyize hanze byagenze bite ntabwo twishyize hanze
ariko rwose ko arabana ngo bavuga yuko mwishize hanze ariko kandi iyo ni imyumvire yabamwe muri societe tubamwe kabisa ni imyumvire iciriritse ariko takibi kirimo koga kuja muri piscine koga icyambere ni sport nziza nziza wandikirwa na muganga niyo cyane cyane no niyo matwite niyo sport ya mbere muganga gutegeka ikindi ramweko z'ntano mutwite eh ari muzi ba usabye sport nziza ariko ndavuze cyane cyane ku badamu batwite okay ali simbyo hari umuntu ushaka kuvuga ngo sport abantu benshi barayikora ariko ntagare ngombwa yuko ukora sport uri public twegere impamvu twayikoze public nuko twiyemeje kujya public nari muganga nibyo twiyemeje ngo murebe aba mama batajya bakora sport aho muze tujye kuga iri zuba ryane ryo byaryane utoze utege utoze okay ndabwiye ngo hari umugabo uje ubundi wavuze ngo izuba riri Nairobi kandi bivugira muri church uvuga ngo yahaye ngo bahebera ni no muyumbi uvuga ngo hari abantu benshi bagiye bavuga ngo yabahaye nyine impamvu yo kunywa inzoga ngo ni n'umuntu izuba riri Nairobi ukuntu warazinywa agiye kubivuga gute ukuntu warazinywa niba yoterwa inyota n'izuba kandi inyota y'inzoga ari umukristo ari umuyumbe akayiterwa n'izuba ahubwo yemeye no guteka inzoga yamenye guteka inzoga zimara icyaka cy'izuba we urahetse nuko bose bagenda bivuga tukagenda tubamenya pole pole wumva umuntu nk'uwo wavuze gutyo wamubwira iki muwe namubwira ngo agende areke guforoda ni umuforoderi orijinali ni mukuri niko bimeze uwo ni umuforoderi nawe gusa ngo areke guforoda yicaye mu ikanisa senge imana izo mukize zo hari igicucu cyiza kandi batarazinywera ni igitangaza biratangaje wumva nka gute biratangaje ko umuntu w'umugabo w'umuyumbe uzwi kuyo hagarara mu materaniro yabera imbere ya kirisito akavuga ngo ikimara inyota n'izuba ngo ni inzoga ni umuforoderi orijinali karite ya mbere nicyo kintu cyagaragaye yabwiwe n'iki ko inzoga zimara umunaniro w'iri zuba yabonye ibintu byose binyobwa cyangwa ikintu cyose wakora kugira ngo iri zuba ripfunguke yamusanga ni akabari arantangara uraketse sitaketse ni umuforoderi orijinali nicyo kintu cyonyine gihari agenda akabaha inzoga ayoboka ikanisa cyangwa se mu ikanisa areke n'inzoga areke kuba akazi yazi kuko ntabwo uba kuba akazi yazi imana ntabwo ibyemera ntukonje ntushuhe urakazi yazi imana izokuruka njye mbonye ni umuforoderi aho uvuga iryo jambo ari umuhurisitu ahubwo bahumuriza abantu muri iri zuba kugira ngo muhumure muze mu ikanisa hano ariho hari mu gicucu cy'ishobora zose twumvane n'urusengero karabohereza mu tubari ese ubundi mbabaza ni ukubera icyo abantu bagiye bavuga yuko izuba ryabaye ngo bagire ngo inyota yo kunywa inzoga kuko icyo batanga amazi si yamara inyota abo ni abasinga amazi wari waranywa akajuyisi gakonje amata akonje yo ku cyuma inyota izamisha uruhawe wumva ahubwo nawe uri umwe njye ndi umwe w'izo mpaye kubwira ntabwo se yamenye guta ku kantu gakonje kamara inyota mvuze iyo ngiyo yinjiza inyota nyinshi mwawaje ikonje cyane cyangwa ya mata yo ku cyuma akonje kabisa ni ukuri nzara mva nguwe neza ubushyuhe busa n'ubugabanutse mu mubiri ariko ntiwaje ntabwo wagira inyota gutekereze se mwaruka yawe ntabwo wagira inyota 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 ntabwo kwiyumvaho byumva gute njyewe uko byumva numva atari ko bigomba kumera ntago inzoga ari umutaka utwikira izuba undi ni umuntu w'inzoga kubera ko izuba ryabaye abasanzwe aho kandi hari ibintu bajya bakora abantu b'abayumbe bakavuga amagambo bitabangiye kubera igisirimba kubera icuya atagira ngo ntibiyage
nage kandi amuzimana ntarwenya rubahari haranaga kohoza kuvugira ibyo byose ariko kandi umuntu avuga ikintu gisanzwe kimubaho cyangwa ikintu usanzwe ukora sinzagenda hara mvuge ngo igisirimba kuko ntajya nsirimba ngewe si ndi umuyumbe ngo mvuge ibijyanye n'ibisirimba kuko simbi nzavuga ibijyanye na the beauty mvuge ibijyanye n'inzara z'abagore kuko kenshi ni kumbamo ni rero uwaje uyu Hari ndi mushumba. Okay. Mama ngiye kwibabaza nuko bamututse muri comment cyane. Bavuga ko ibyakoze atari ibyo, ibyakoze atari ibyo. Yaravuze ngo hano kare n'ingano hari icumbi. Bafarade. Bafarade. Si yanzira igihe mbege Mexique. Yaravuze ngo niba pagani. Yaravuze ngo kare ko hari ifaranga. Yaravuze ngo n'inzira yabaga. Tamba kuri ya menye. Yaravuze ngo. Nje nasanze iwe ntama kuri ya menye ya Kayore. Kayore ni icumbi ry'abaherwe. Ugahuruka uri impunzi ukagenda ukidekarara tawe wishe mu nzira tawe wize tike none wavuga gute tuvugane ndiho agize imana ndagira ngo ari mu rwego reka ndeke kuvuga ko ni umukozi w'imana sinamukomantaho cyane oya uzi impamvu se abantu benshi baramwibasiye bavuga ngo titre afite n'ibintu yavuze nanjye ntabwo nabishigikiye pe njye numva atari byo babanje gutera indirimbo
Bamwe bateri imwe abandi bamateri imwe. Muri hari akandi karanga gutya bari bari gufungura intuza. Undi yateye imirimo kuri aritari imagine. Undi amateri imwe. Igice kimwe kijya ahandi ikindi kijya ahandi. Yes. Neza ugumva amakanisa noneho bizokunda. Murabona tuzabigenza dute mw'abantu. Ariko yasi nakwara. Reka nzana kugushakira. Nimurangiza mu mwanya. Iyi ni imperuka rero. Bakazaca mu zuba mu ikanisa. Murumva aho ari kwica abantu muri nawe asigaye nyarwanda. Murumva bene wanyu bageza. Ntabwo ari heza mana, ntabwo ari byiza. Uwo mutima unyeretse wacomeye biriya byuma kuriya iriya reaction yagize mu rusengero ntatandukaniye n'uyu nguyu wavuze ngo baje mu kabari kunywa. Uyu rwose niba ari uwanjye nta Yesu bafite. Naje mu y'indi kuzo kugira bazima polisi ze kugira ngo amahoro abe. Imagine ko okay wenda twese uri generasi imwe sibyo twaba tuzi ko kera nyine ngo twese gutyo twakuze tuzi ko mu rusengero ari ahantu hari ahantu umuntu atajya apfa gukinira sibyo kubaho no gutinya. Nyine nagoraga n'icyaha kenshi yakundaga wavuga ngo wibyagize ukiri umwana watinya kugera mu rusengero kuko wabaga uzi yuko hari n'ikintu kibi gishobora kubaho. Ibyo wakoze ntabwo bijyanye n'aho ugiye. Hani yego wenda watinya mu rusengero njye nakuze nakuriye mu ikanisa. Wowe niba rutinyaga buri muri abantu bakoze amafuti kubera ko baratuye mu rusengero ukagenda mu rusengero kubera ko rumenyereye ugakoramo amafuti. Nta mafuti nigeze nkorera mu ikanisa. Uravugishwe njye natinya urusengero nyine ho kububaha kugeza n'uyu munsi. Nakuze nzi ko mu nzu y'Imana ari ahantu hatavogerwa hatavugirwa icyo ubonye cyose hadakorerwa icyo ari cyo cyose. Ngera izo nyigisho nakuranye mu mutwe namenye ubwenge papa wanjye ari pasiteri. Sure. Ya papa ni pasiteri. Papa wanjye ni pasiteri. Okay. Twajyaga mu iweze ko yanambyutsaga kera nkiri umwana tukajya muri niba turi wumva ubuzima bw'urusengero ngenda buzi cyane nzi ibikorerwamo byiza sinzi ibibi mu rusengero. Niyo mbonye abantu bakoze bene ibi ndavuga ati noneho turashize baza aho bari kubikorera hariho nibasohoke inyuma y'urusengero baterane ibyuma ariko bareke kubikorera mu kanisa mw'indani. Nukuri mu rusengero ari ahantu hahera kabisa akeneye icyubahiro cyose mu rusengero ngo mezige hari ibintu agomba kuvugirwa mu ikanisa hari amakomande atagomba gutangirwa mu rusengero. Hari akandi kaje muri ino minsi ngo ni minisiteri yitwa ngo ni byihebe ibyihebe bya Yesu. Ntacyo navuga ku byihebe. Nimuvuge icyo muvuga ikihebe oya reka nkubwire sibyo nkubwire hari izina sibyo umuntu ashobora kwiyita igihe ngo ashobora kuba ari nk'ukuri bavuga ngo Air Force ibyo ngo byakunda ntabwo wabibona n'abikora ko Air Force tuzi ko ari igisirikare cya Amerika gikomeye byo kwigereranya n'abantu nk'abo ntabwo ari bibi sibyo ariko ari abantu bita ibyihebe ari shababu ariko rero mugihe ibyihebe ibyo jambo ikintu cyose gisa depana miningi yacu yego reka nguhe urugero rutoya cyane kimwe n'ubwo umunyamakuru ijambo interahamwe urizi gute interahamwe uzi ko ari ikeri kubera yuko ndagusubiza mu buryo bubi sibyo tuzi ko ari ipati yakoze ibintu bibi yari n'abajenosideri bakoze jenoside interahamwe twahita ko ari nk'igikundi cyangwa se bahita gutara
nahita group nahita na group reka tuvuge group yari group okay ari mera hamwe nuko bavuga ngo inkotanyi inkotanyi bisobanuye ngo inkotanyi bisobanuye kora kora kazi kintu cyiza tumaze inkotanyi ari ikintu cyiza sibyo ariko reka mera ngo bakoze ikintu kibi wakwita intera hamwe runanga ubagara kuri ibyo twakwitwa intera hamwe yes intera hamwe ni izina kandi ndo ndavuga uko twishize mu mutwe ko intera hamwe arizo za creation genocide yakoreye abanyarwanda twishize mu mutwe nyine niko niko byagenze impamvu babisimira hamwe nuko bateye bahuye ku mugambi umwe baratera bakora igikorwa kiri ari abantu benshi ubu nyine twakwihuza twese hano nka Nairobi tugakora igikorwa kimwe cyo gufasha imfubuzi twakwitwa duhuriye hamwe dute nuko imana duhuriye hamwe tugiye kubera ko redi iyo grupe yakoze ikintu tuteye hamwe kandi turi hamwe hari ikintu kimwe gishobora kumvira ubona muramutse mubwise intera hamwe mu bikorwa bisanzwe nda byiza byo gufasha nta kibazo ariko kibazo mu rusengero ni gute mu rusengero intera hamwe za Yesu I'm not going to be able to do this. Bari mu Rwanda yavuze ngo ngo Imana ikuremere ikihebe ngo ikikurwamirire iyo kigukorera ibintu wowe utakora urumva bukeye nanjye nyuma y'Imana yavuze ngo ikihebe wowe bitabaye Imana niba basigaye batuka naratanga abandi njye zina rwose ntabwo nditinze usabura ikintu na meaning yacyo niba wakora ibintu byinshi ushobora kuba ikihebe nawe ari njye ngo nintera mu buzima bugenda neza sibyo bugenda neza urakije urimo na pasteur uko tugira abantu mirongo siko wani nawe ni wa pasteur urimo na pasteur okay alright reka mbabaze sasa kubera yuko abenshi urubyiruko rwinshi rufite confusion ubu ngubu hari bamwe baza kubona ni abanyabuntu abandi ngo bikina ntabwo turi bitinda ariko mwe mwumva umuntu uri mu rubyiruko cyangwa se umuntu uri mu kigero cyanyu wumva yakagombye kuba ari umuntu umwe ugenda gute kugira ngo umenye ko ari umukristo ubuhinde ntibugaragaza ko umuntu ari umukristo siko yego kandi no guceceka ubukristu ntabwo ari kuriya gusimbuka bajya basimbuka mu rusengero ubukristu ntabwo ari abapasiteri babwiriza every sunday apana icyo ntabwo kigaragaza ubukristu ngewe nemera ko ubukristu ari umutima w'umuntu wowe uri umuhamya w'uko uri umukristu ikindi ibikorwa byawe bizatugaragariza ubukristu bwawe ngewe nimara kwemera ko ndi umukristu mu mutima wawe ntiwahamanya n'umutima wanjye ko nkijijwe ikindi ibikorwa byawe nzakora hano hanze uko muzambona hano hanze bizaba igihamya cy'uko cy'ubwo bukristu bwanjye ngewe niko mwizera akamenya kuvuga ngo wowe ibikorwa by'umuntu cyangwa se ukuntu umuntu agaragara niko ngewe bigaragaza ubukristu bwiwe kwitonda ntabwo bigaragaza umutima pasiteri mpyisi yaravuze ngo umutima ntitwo umenye urusengera gusa ugahinduka ariko ntabwo nzi ibyo biri mu mutima wawe ndikubwira ngewe mpamanya n'umutima wanjye ko nkijijwe ntakore ibyo imana ishaka uko bibiliya ibivuga nkakurikiza amategeko yose y'imana ku murongo cyangwa se nkagendera mu nzira nziza mba nujuje karite z'ubuzima inzira nziza ni izihe sasa nizo nakora ni ugusora ibyo imana ishaka kutagambana gufashanya bene ibyo nyine mwese murabizi hari ibyo ufashanya ujya ufasha abakene iyo ufite ariko hari uburyo bwiza
ngo barasenga ngo ari benshi
Imaje kosuza ngarabwira ngo kongo sino yibaha kongo mwoyihinga. Nunze ni ngo kongo mwoyihinga. Kora bitekezo byacu nzantu biba. Tuba muntu nko ubushari ubuki. Ako serious ko sofa ubwo abanyumwenga maze gusobanukirwa cyane. Ndana bonye ni gihugu kuko abantu 30%. Ubugereza ko 30% bari. Nubwo igihugu wenda cyafatwa sibyo tukagira umunyamurenge president umunyamurenge umunyazinshi. Yes. Urumva abantu bareka amashyari twubaka igihugu cyacu nubwo tudakirimo tucyubakisha amasengesho ko nibwo bufasha dushoboye tugabanye inyota ndasenga gute gisenge tebaye ese urabona ntabwo ugira inyota ukumva fata kamwe nzanyigira nyinshi cyane ariko singira inyota I'm not going to be able to do this. Mase n'abantu batazo senga ariko batije mu nzoga. Nega inzoga ni ngiye cyo navuze inzoga si cyo kintu kimara inyota. Amagambo y'Imana mara inyota gende ufate bibiri usome. Iyo jambo y'Imana inyota ni. Ijambo ryo muri bibiri ryo ryose. Ni mwe ari mu tubwira rimwe. Yesu ni ubuhungiro bwacu. Aje wowe. Nukuze. Ani wowe. Ni bibiri. Haravuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Yaho. Ntabwo ari Yesu. Ni ijambo risho tumiyo. Yesu ni ijambo ntije kuvura. Ira kuri wowe. Ni cyane. Hakika. Hakika. Ni na jambo izi koko. Nta jambo n'umwe uzi n'umwe. Nagenda rimenye. Na John 3:16 na izi. Hari ya yuzi mwe. Nta se ndisukuzi. Azi ti wote. Ari ni gute. Nuko nuko nanaramanuka. Tugana ku musozo mubwire ntabwo njye gashaka karakarabayeho mu rusengero ikintu cyantangaje hano hawe kidasanzwe cyanshimishije nantu nigaga muri segonderi twagiraga umuprefe uzi uteshaguzwa cyane yateshaguzwaga muri buri kintu cyose noneho icyo gihe twari tugeze muri mu gihe cyo gutora abaduwayeni abaduwayeni turi hanze kuri asambulema noneho twega abanyeshuri uwo twashakaga ko tubera duwaye siwe prefe yashakaga iwe hari uwo yashakaga ko atorwa natwe abanyeshuri baba abanyeshuri bose gusa prefe umunyamurenge yari uwo muri icyo gihugu nyine twabagamo noneho prefe agashaka ngo runaka atorwe hari uwo yarashigikiye natwe abanyeshuri twese muri rusange tukagira uwo dushaka noneho kubera ko numva ngiye twege nitwe turi butore dutora wa wundi dushaka maze prefe arababara ngo agiye kuvuga ngo turasakuza cyane twishimye turi guserebura nyine ko uwo muntu wacu yatowe baze prefe tugiye mu mwana bavuga ngo ni muceceke mwa majwi mo ngo n'ibyama bye Jesus Christ ubwo yashatse kuvuga ngo ni muceceke mwa majwi mo n'ibyama bye Yesu
Nukwe kwa imana, ni true story. Niku gaje. Amuzalute. Ni chicheke nyoni. Mama shwile ni kamachi. Bakat. Age wewe. Na kwa. Ni fatu batu na hibzi. Ok, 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 ok. Ok, tu la hibzi. C'est vrai, no kwe. Wewe na wajika kwa. Nako. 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 Mujye gutangira YouTube channel z'ibyo cyangwa se kugeza aho abantu ibitekerezo byanyu na ni platform mwakoze kugira ngo mujye mushimisha abakunzi banyu bwe nabanye munafite abashuti benshi cyane ndabizi YouTube biragora cyane yego nibyo bavunye ariko hari abantu bigora cyane kugira ngo ugeze sub 500 hano uri kunyumva kugira ngo mugeze sub 500 hari abantu ba struggle ngo n'umwe kugashira batarabageze ariko mwe nabonye mutangaje wundi mugeze 1000 na imana ni kintu gikomeye cyane byingaki ni imana gusa bari kwemera ama devise okay icyo je kwabaza ni iki cyabate ni motivation cyangwa se ndo muntu mwarebye mbona namwe mwakora ibindi bintu biri mukora ninde muntu wabakomeje cyangwa se uba inspiration kugira ngo mutangire ibintu ndashaka kumbwira umuntu wabonye kuri ibintu bya YouTube sibyo urambwira babiri n'undi ambwira babiri ushaka ni referral bana mu buhurije ni referral mwese cyane rwose nyine barahari benshi ni benshi ariko twitwa kundaga kureba nyine kuri social media cyane tukurikirana ibyo abandi bakora ariko turayeba twakunda kureba abahakara bakoga babiri b'abanyarwanda bitwa ba Joe Twins turabakunda cyane n'abiyo YouTubers kabisa n'ubwo tugakunda ibyo bakora uko baganira uko bavuga bira nibyo turabakunze gose ni gute twe bira nk'ibyo tunanira kujya hariya nk'abampinga ukaba ngwini kugitabana n'indi akaba kwinisi nyine ndavuze mu rwego rwabo twarebeye none turavuga reka natwe tubikore batubera ba role model beza nawe niwe niwe ba role model bawe urebye ni nk'aho abantu duje kariya n'abantu bicara hasi nta content bagahita bazana umusheni bagahita bazana amakuru gusa from nowhere bakayavugaho bakabararangije kandi ukabona abantu barabikunze kubera ko biraruhura nyine bari kuvuga ibintu bisekeje sometimes ariko aba YouTube batureberaho ni benshi nge cyane cyane Bahavu na Fred bariya nibo nkeneye kuzaba kucyo tubikora n'umugabo wawe kandi mbwiye ko nibo nkeneye kuzaba nkabore nkabitoze kuba njyewe so far nzagenda noneho mubwire ibyo nzi neza mwinshi azambwire ngo I want this and this kugira ngo twinjire muri kari okay nabasha kumwinjizamo cyane cyane ntabwo bamenye n'abana n'abana baramuzanye n'abana n'umuryango baraha mwese mujye gukora YouTube cyane okay mumaze iminsi mike kazi kose salon iPhone okay so mufite aba family benshi aba family mvuga n'aba YouTube bamaze kugira subscribers bavuga ngo buri gihe bifuza kubona ari ikintu gishasha mu bahaye kandi wenda gishobora kuba gifite inyigisho runaka ziba zibigisha ku kintu kimwe mu nzemwe cyangwa sindi sibyo mwumva sasa mwifuza guha inshuti zanyu package imeze gute mwumva muzamumaze gute mwese ni ukuvuga ngo ikintu gifuza mwumva ariko ari mu shortcut niyo mpamvu akunda Mexico serious mwumvishe ngo full package urabona abantu badukurikirana ni benshi sibyo ariko kandi abo benshi bari bose bazi ubwenge ubuzima turimo buri wese alaninga from his or her experience ubuzima urimo ubwabwo burakwigisha rero ndumva nta kintu gishyashya dufite cyo kubahereza ngo bige batazi ahubwo mukereye turafataranya kandi
Ntani birenze tuzabavuga tukavuka tubyumva tugafatanyiriza hamwe gufata imyanzu. Ikindi naruhura ndanuganye cyane ngo inyigisho inyigisho bazanye inyigisho basera zigisha busande. Muze muje amateraniro mwige. Hari nandi bwo rwagenewe imiryango ibyo bose murabizi. Nako kuri debut bazakora. Iti na hambe zaho muruhuke. Nagatorero. Naga ayungu. Nagatorero. Ni muruhuke. Nagatorero. Nagatorero. Kagafite amavuta yose. Yes. Nahara no kwarura. Karora rike. Nagatorero. Wazaje gutora yo kamera. Ashize kamera buri mwaka abantu. Kandi aba gay. Abakunyize. Kandi ara abantu bigeze kumbwira ngo ruguru hari akantu bakora gikitwa gatorero. Oya kamera ni. Abasaza bacu bamenyera ibintu byo kujya bagahurira hano runaka bakavuga amakuru yo hano na hano rero naha biracyabarimo baba bashaka ngende hara ni ngende hara ndahura n'umusaza wo kwa runaka tuvugana amakuru abiri nyuma ngende n'iryanye ngende bikunda cyane ariko ngari ari n'ibindi bintu bavugana mu David asa hari kinyoma cyane ariko ni byiza kuri bura abasaza bibarinda gusaza cyane beauty ni cyane yo kumara stress abantu no kwiga utuntu duke duke turi gakiye buke buri tukishimi hari byo kwishimisha hariya tukanezerwa tugaseka tukarurana mu mutwe ni entertainment mbese muri rusange twisekere tugume twisekere twiyogere twirire ni bene uko mwahisemo neza kandi murabishoboye ko mufite umurimo the beauty tv show nawe na utavuga ese simvuga abaraja umuraja wanyu azagende akore umunwa neza ikindi sirwaje ndagira ngo hanyuma mugenda kugutanga kuko ya subscribe kumbamwe ayanje kuri the beauty tv show namwe turabakeneye abatarageraho mugende murebe ibibera iyo ngiyo mudusure munadukunde munadushigikire ndabashimiye cyane kandi mwakoze cyane kunyemerera ubutumire bwanjye mukabwumva imana ibahe umugisha cyane asante musuhuza abana sawa n'abagasi